Amahoro bavandimwe, dukomeje kwiga ku ndangakamere z'Imana. Uyu munsi turaza kwiga ku ndangakamere yitwa The Supremacy of God cyangwa se isumbe ry'Imana. Mu myaka ishize hari umugabo umwe witwaga Martin Luther cyangwa Martin Luther, umwe mu bagabo rwose umwami yakoresheje mu Burayi kugira ngo Imana yongere kwatsa igicaniro cy'ubutumwa bwiza mu gihe hari hamaze igihe kinini rwose ubutumwa bwiza bwaratwikiriwe na Kiliziya y'i Roma muri kiriya gihe cyahise. Rero tubona uyu mugabo rwose yaraje ahakana byinshi mu byigishwaga ndetse no mu byakorwaga na Kiliziya y'i Roma birwanya ubutumwa bwiza bw'ubuntu bw'Imana. Tubona rero muri icyo gihe hari n'abandi batangiye gukanguka bakabona imigenzereze itari ikwiriye ya Kiliziya y'i Roma yakoraga. Rero tubona harimo n'undi mugabo witwaga Erasmus, ariko uyu mugabo we tubona n'ubundi ntiyemeraga ibyo Kiliziya y'i Roma ikora, ariko n'ubundi ntarekure akomeza kubishyigikira. Ndetse tubona bigira naho batangira kutumvikana n'uyu mugabo witwa Martin Luther, cyane cyane ku bintu bijyanye n'umudendezo w'amahitamo, free will. Uyu mugabo rero hari uburyo yajyaga asobanura ibintu mu buryo bumeze nk'ubwa kimuntu cyangwa se butamurikiwe n'ibyanditswe byera. Rero tubona Martin Luther amwandikira ibaruwa. Muri iyo baruwa rero amwandikiye hari amagambo yakoresheje amucyaha. Aya magambo aravuga ngo, yaramubwiye ngo, Martin Luther yabwiraga uyu mugabo witwa Erasmus, yaramubwiye ngo your thoughts of God are too human, cyangwa se ibitekerezo byawe ku Mana ni ibya kimuntu. Mbega mani magambo, nta mucyo w'ijambo ry'Imana urimo. Mbega uburyo utekereza Imana, uyitekereza nka mugenzi wawe, uyitekereza mu buryo bwa kimuntu, nyine mu buryo bwa kamere ya muntu, ntabwo utekereza Imana nk'uko iri. Uko gucyaha kurakomeye bavandimwe, ku buryo natwe uko gucyaha rwose gukwiye kujya kutugeraho kenshi, kuko rimwe na rimwe hari igihe dutekereza Imana nk'umuntu cyangwa se nka mugenzi wacu. Ariko umwami atugirira ubuntu mu gihe turi kwiga iyi ndangakamere, tuze kumva mu by'ukuri Imana iyiriyo, maze nitugire imitekerereze ku Mana, tugire imitekerereze imurikiwe n'ijambo ry'Imana, apana imitekerereze ya kimuntu. Uyu munsi rero turi kwiga ku isumbe ry'Imana cyangwa se uburyo Imana iri hejuru y'ibintu byose, nta kiri inyuma yayo. Hari ukuntu indangakamere z'Imana tumaze iminsi twiga zijya gusa nkaho zimera kimwe, ariko nimuza gutega amatwi murajya mwumva aho biri kugenda bitandukanira. Aha ngaha ku isumbe ry'Imana ni ukuvuga ngo ni uburyo Imana yirengeye cyangwa se isumbye ibintu byose. Ni ukuvuga ngo hejuru yayo nta bundi butware buri hejuru yayo, cyangwa hejuru yayo nta kindi kintu kiyisumbye. Niwe mwami w'abami, niwe muyobozi w'abayobozi bose bariho ku isi, niwe nyiri ubutware busumbye ubutware bwose buri hano ku isi. Isumbe ry'Imana hejuru y'ibintu byose. Reka dusome mu ngoma za mbere, igice cya 29, umurongo wa 11 kugera ku murongo wa 13. Uwiteka, gukomera n'imbaraga n'icyubahiro no kunesha n'igitinyiro ni ibyawe, kuko ibiri mu ijuru n'ibiri mu isi ari ibyawe. Ubwami ni ubwawe Uwiteka, ushyizwe hejuru ngo ube usumba byose. Ubutunzi n'icyubahiro ni wowe biturukaho, kandi ni wowe utegeka byose. Mu kuboko kwawe harimo ububasha n'imbaraga, kandi kogeza no guhesha bose imbaraga biri mu butware bwawe. Nuko rero Mana yacu, turagushima dusingiza izina ryawe ry'icyubahiro. Amen. Kandi mwe umva ayo magambo ngo usumbye byose, ushyizwe hejuru ngo ubusumba byose, kubera yuko ngo Uwiteka ngo gukomera n'imbaraga n'ibyiwe, kunesha n'igitinyiro n'ibyiwe, kuko ngo ibiri mu ijuru n'ibiri mu isi ari ibyawe. Ubwami ni ubwawe Uwiteka, urumva ubwami bwose buriho ku isi n'ubw'Uwiteka, ushyizwe hejuru ngo ubusumba byose. Urumva ngo Imana iri hejuru ya byose, nta kintu na kimwe kiri buze kuza hejuru yayo. Bavandimwe, ibi bintu birakomeye ku Mana. Kubera iki? Mu buzima busanzwe turabizi twese, hari n'ukuntu tujya duca umugani uvuga ngo akagabo gahimba kandi kataraza, n'imigani ya Kinyarwanda, cyangwa se nyine turabizi twese yuko buri butware bwose bufite ubu buri hejuru. Nshobora kuba ndi umutware hano, ariko nagera ahandi nkaba nanjye muto y'undi akandusha ubutware. Yewe no mu myaka isanzwe umuntu ashobora kuba afite icyo gitinyo cy'uko ari mukuru mu myaka, ariko hari abandi agera bakaba mutoya. Ndetse n'ubutware ni uko bugenda. Mbega mu buryo bwose muri buri nguni y'ubuzima bwacu, usanga nyine buri gihe
buri kintu cyose tubonye cyagifite ikindi kiri hejuru. Niba ubonye ikintu kinini ubunini tukavuga ngo uyu musozi ni umusozi munini ku isi, ariko biragenda tukagera tukabona undi ukawusumba, ariko tukabona ngo tukagera ku mubumbe, umubumbe tukabona umubumbe w'isi ni munini, ariko tugasanga n'indi mibumbe iri mu isi iruta isi na kiri mu isanzu iruta isi. Ukabona nyine buri gihe buri kintu cyose kigiye gifite ikintu kiri hejuru, kiri hejuru, kiri hejuru. Buri butware bwose, niba ari umuyobozi ku mudugudu umuri hejuru, hari umuri hejuru, meya hari umuri hejuru, perezida w'igihugu nawe harahagera mu bandi bantu b'abategetsi bakomeye, nawe akagira abandi bamuri hejuru. Tukabona rero isi nuko imeze, cyangwa se ubuzima tumenyereye nuko bumeze. Mbega buri wese abafite undi muri hejuru, buri wese abafite undi muri hejuru, ku buryo nta muntu mu isi twagira ngo twanzire ngo uyu nguyu nta wundi muri hejuru. Niyo twavuga ngo ni perezida wa Amerika, nkuko tujya tubivuga ngo niwe usa nk'ayoboye isi, ariko nawe hari ahagera akagira abandi bamujya hejuru, nabo ngabo nuko nguko akaba abandi bamusumbya ubutware. N'uwo papa bavuga wa kiliziya y'i Roma, nawe nubwo bamuhabwa ubutware bwose, ariko nawe afite ubundi butware bumuri hejuru, afite ubundi butware bumuri hejuru, yabyemera cyangwa atabyemera, abantu babyemera cyangwa atabyemera, hari ubundi butware bumuri hejuru. Rero ubwo butware rero buri hejuru ibintu byose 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 twavuze, yaba ari ubutware bubi n'ubutware bwiza, byose hari ubutware busumbye ibyo byose ku buryo butaganira ubwo butware. Ubwo butware rero ni ubutware bw'Imana, ni Imana iri hejuru ya byose. Mvuga ngo Imana yo nta wundi uyisumbye, nta wundi uyisumbye iri hejuru yayo. Mu ngoma za kabiri igice cya 26 haravuga ngo arasenga ati, ni Yehoshafati wasengaga, yari umwami w'Abisiraheli w'Abayuda, ngo arasenga ati, Uwiteka Mana ya basogokuruza bacu, ese ni wowe Mana yo mu ijuru? Ese si wowe Mana yo mu ijuru kandi si wowe utegeka abami bose b'abanyamahanga? Mu kuboko kwawe harimo ububasha n'imbaraga bituma nta wagutanga imbere. Arimo aributsa Imana, ariko ibyo bintu ari kwibutsa Imana ni ukuri, ngo si wowe uri hejuru y'abami bose n'abanyamahanga, bo n'abami b'abanyamahanga nubwo banga Uwiteka, ariko ibyanditswe bigaragaza yuko Uwiteka bari hejuru, kandi ngo iyo yagiye imbere ngo ntawamutanga imbere. Mbona amagambo, nta wundi umurusha ubuhanga, nta wundi umurusha ubutware, nta wundi umurusha ubushobozi, nta wundi umurusha icyubahiro, nta wundi umurusha imbaraga, nta wundi umurusha ubutware. Hejuru ye nta kindi kintu kikiriyo. Nuvuga ngo he is supreme God, ni Imana iri hejuru ya byose, ni Imana isumbye byose. Nuvuga ngo turi ngo ni Imana isumbye byose, nuvuga ngo ni Imana isumbye byose mu mbaraga, imbaraga ziri hejuru y'Imana zisumbye, ni Imana isumbye byose mu butware, nta bundi butware buri hejuru yayo, ni Imana isumbye byose mu kubaho kwayo, muri being, nta kindi kiremwa cyangwa se nta kindi cyaremwe, yo ntago yaremwe nyine, yo ntago yaremwe, ariko nta kindi kintu kiriho, kuko nayo iriho, nta kindi kintu kiriho kiri hejuru yayo. Nuvuga ngo niwe uriho urenze ibindi byose, ku byo byose bikomora kubaho muri we. Nuvuga ngo hejuru yiwe nta kindi kintu kiriho kiri hejuru y'Imana. Mu kumenya, nta bundi bumenyi buri hejuru y'Imana, ku buryo bavuga ngo ibyo ngibyo byo bisobye Imana, ntago ibi. Nuvuga ngo nta bundi bumenyi bubaho, nuvuga ngo ubumenyi Imana idafite ubwo ngubwo ntago bubaho. Nuvuga ngo mu bwenge, nuvuga ngo nta kindi kiri hejuru y'Imana mu bwenge. Mu mbabazi, nuvuga ngo mu mbabazi, uko twasobanura imbabazi, nuvuga ngo Imana niyo yanyuma mu mbabazi. Nuvuga ngo hejuru inyuma y'Imana nta rundi rugero rw'imbabazi rubona, nta mbabazi zindi zibaho. Nuvuga ngo Imana niyo mu mbabazi, niyo yanyuma igira imbabazi rwose. Mani magambo, nta muntu wagira imbabazi kurusha Imana. Mu mujinya wayo no guhana, mu butabera bwayo, nta wundi muntu, nta kindi kintu, nta bundi butabera buri hanyuma y'ubutabera bw'Imana. Mu rukundo, nta muntu wakunda kurusha Imana. Nuvuga ngo mu rukundo, Imana urukundo rwayo, nta rundi rukundo ruri hanyuma y'urw'Imana. Irabirenge, isumbe byose muri izo ndangakamere zayo zose. Nuvuga ngo n'ibirenge, iri supreme muri ibyo byose. Mu kwihangana, nta kwihangana kuriho hanyuma y'Imana, yo kwihangana kw'Imana. Mu gutungana, holiness, mu kuba Imana itunganye, nta bindi biri inyuma y'Imana, nabyo rwose. Ibintu rero birakomeye bavandimwe. Ikindi kintu gikomeye muri indangakamere y'Imana cya kabiri ngira ngo mvuge, ni uko ngo Imana kubera ko ifite iryo sumbe yaje ibintu byose, bituma rero ikora ibintu byose nk'uko ishaka. Kuba iri hejuru y'ibintu byose, ikora ibintu byose nk'uko ishaka. Impamvu rimwe na rimwe natwe tudakora ibintu byose nk'uko dushaka, ni uko dufite ubundi butware buri hejuru yacu.
nuvuga ngo meya ntiyakikora ibyo ashaka kubera yikozi yuko guverineri azayimubaza cyangwa se umuyobozi w'intara azayimubaza. Rero ariko Imana kuba iri hejuru y'ibintu byose nyine binavuze ko igomba gukora ibintu nk'uko ishaka. Nyine nagira ngo mwumve hahandi iyo turi kwivugaza gukora icyo Imana bikoze gutyo, nyine bimeze nk'aho turi kwishyira mu butware bw'uko turi hejuru y'Imana. Kandi Imana twibuke ko Imana twizera ni Imana iri supreme, Imana ifite isumbe isumbye ibintu byose. Rero ibyo rero kubisumbye ibintu byose igomba gukora ibintu byose nk'uko ishaka. Ndetse na Zaburi iravuga ngo ariko Imana yacu iri mu ijuru yakoze ibyo yashatse byose. Zaburi 115:3. Imana yacu iri mu ijuru yakoze ibyo yashatse byose. Aha ngaha rero hajya dukomerera ariko umwami aduhe kwizera ku kuri kuri yo yuko nyine ari Imana ifite isumbe, bityo ikora ibintu byose nk'uko ishaka. Tubyizere gutyo rwose, tugire nyine iyo myumvire n'imyizerere ku Mana imurikiwe n'ijambo ryayo. Rero kuba Imana ikora ibintu byose nk'uko ishaka ni ukubera yuko nyine iri hejuru ya byose. Ni ukuvuga ngo nta kumenya, nta bwenge, nta migambi y'abantu, nta butware bw'abantu, nta no kwiteranya kw'abantu kwabasha kuza ngo kuvuguruza iby'Imana. Muzi ko no mu isezerano rya kera byarabaye, abantu ngo bubatse ngo umunara muremure ngo bagire ku Mana ngo biyubakire izina ryabo. Ariko uko bateranye pose imbaraga n'ubundi tubona yuko birangira bidakunze, kubera yuko Imana nyine ibyo ishaka n'ibyo ikora, kandi ibyo ikora byose bikora kubw'icyubahiro cyayo, kandi ibyo ishaka byose irabikora rwose kubera yuko ifite iryo sumbe hejuru y'ibintu byose. Kandi n'ikindi nyine nta kintu na kimwe cyabasha kuyikoma mu nkokora kubera ko byose biri munsi yayo. Mani magambo ubutegetsi nawe bwa bukomeye bwose n'ubundi agasongera ko gukomera byageraho n'ubundi bisanga Imana iracyabiri hejuru. Mani magambo ubwami bwakomera bwose bwo mu isi n'ubundi aho bwagira, ubumenyi bwose bwabaho ku isi bukomeye, ubwenge bwabaho ku isi uko bukomeye abantu bakabuhimbaza n'ubundi Imana ibiri hanyuma yabo hejuru kwaki isumbye byose. Imigani igice cya 21:33 aravuga ngo nta bwenge cyangwa ubuhanga cyangwa inama byabasha kurwanya Uwiteka. Ko ni ukuri rwose, nuvuga ngo ngiyo Mana ifite isumbe ku bintu byose, irabirengeye byose. Nuvuga ngo ni Imana ishobora kubwira intare ishonje y'inyembaraga mu ishyamba ya yindi ifite ubutware bita ngo ni umwami w'ishyamba, niko abantu babivuga. Ariko Imana nayo ubutware bwayo cyangwa se isumbe ryayo riri hejuru y'ubutware bw'intare mu ishyamba. Ni Imana ibwira intare zishonje uze kurya kandi zishonje, muribuka ku gihe cya Daniyeli mu rwobo rw'intare. Ni Imana ishobora kubwira ingamiya itabasha kuvuga ikavuga, muribuka ku gihe cy'Abisiraheli ubwo umugabo umwe yashakaga kuvuma Abisiraheli ariko Imana ikamubuza, uwo mugabo agakomeza kwanga Imana bikagera nayo ikoresha indogobe imucyaha. Ngiyo Mana bavandimwe, ntago nyine ibintu biri karemano biraho bitangira mu gukora ibyo ishaka kuko irabisumbye byose niyo yabiremye nayo ibihakomera gutyo. Ni Imana yatuma n'indogobe ivuga. Ni Imana bavandimwe ituma ibisiga ubundi ibikona ubundi bikunda kurya gutoragura, ariko ni Imana ifata akanwa kabyo ikagakoresha mu mwanya wo gufata imigati ikajya kuyigaburira umuntu wayo, umwanya wo kuhirya aho ikagenda kugaburira umuntu wayo. Muribuka ku gihe cya Eliya ubwo inzara yari yarateye muri Isiraheli, tubona rwose Imana ikoresha ibikona ngo bijye bigaburira Eliya. Ni Imana ishobora kugenda hejuru y'inyanja kandi inyanja irimo umuraba mwinshi, muribuka Yesu Kristo agenda hejuru y'inyanja. Ni Imana ibasha no guturisha inyanja igahita ituza uwo mwanya nta bindi rwose, kubera yuko ifite iryo sumbe hejuru y'ibyaremwe, hejuru y'imiraba y'inyanja, hejuru y'inyanja zingana imisozi n'ibiki byose ifite iryo sumbe. Bavandimwe, ni Imana ishobora gutanga inzira hagati mu nyanja, iyo nzira ikaba yumutse rwose, nta na gatonyanga k'amazi kari muri iyo nzira, ikaba yumutse ari inzira nyabagendwa atari inzira irimo isayo, inzira yumutse. Bavandimwe, ni Imana ibasha kubikora. Muribuka Abisirayeli Imana ibambutsa mu nyanja itukura, uburyo bwose baciye ngo hagati mu nyanja hasa neza hahumutse rwose, inyanja zime zikoze ku mpande hakoze urukuta rw'amazi. Ibyo bintu ni ibintu bitangaje. Ni Imana nyine ibasha kubikora rwose, igakora ibyo ishaka rwose mu mutima wayo. Ni Imana bavandimwe ibwira abami bakomeye ikabagira nk'inyamaswa bakajya kurisha. Muribuka ibyabaye mu byanditswe byera hagaragaza muri mu mwami twega Nebukadinezari
uburyo bwose yishyize hejuru Imana ikamuhana akagenda akajya mu ishyamba akajya kurisha kamera nk'inyamaswa umwami ukomeye ubwami bwose ntihagire n'umenye ibyabaye ku mwami n'abatazi biri kumubaho nyuma aza kugarura ubwenge muzayisoma muri Daniyeli 4 uhereye ku murongo wa 25 kugeza ku murongo wa 34 ngiyo Mana bavandimwe ifite isumbe hejuru y'ubwami bukomeye hejuru y'ibyaremwe hejuru y'inyanja hejuru y'inyamaswa zo mu ishyamba hejuru y'ibintu byose kubera yuko ikora byose nk'uko ishaka mutima wayo nta kivuguruza kandi byose ikabikora kubw'icyubahiro cyayo nuvuga ngo ni Imana idafite uyiri hejuru cyangwa se uwo iri buze kuripotingaho cyangwa se guhagarara imbere ye ngo ivuge ibyikora yisobanure ntawe Imana yisobanura twega tuzahagara imbere y'Imana twisobanure niyo mpamvu dukwiye kwirinda mu byo tugenza ahubwo dukwiye kugenza nk'uko Imana itubwira ariko yo ntawe ifite ihagararaho ihagarare imbere ngo ijye kwisobanura ibyikora niyo mpamvu ikora ibintu byose nk'uko ishaka ariko kubera ko ikiranuka niyo mpamvu n'ibyikora byose birakiranuka ntabwo bavuga ngo kubera ko ishaka rero ishobora gukora ibintu bitari byo ahubwo byose ikora n'ubundi bikorana muri ya ntangamere yo gutungana ariko ikora byose nk'uko ishaka awe ijya guhagara imbere ngo isobanure kandi nta nubwo igira ikintu kimwe kikoma mu nkokora kubera yuko ibintu byose byakayikomye mu nkokora biri munsi yayo na nakimwe kiri hejuru ariko ndi gusoza ushobora kwibaza ngo none iyi Imana imeze gutya ifite isombe ku bintu byose none ni gute umuntu ayigomera bigakunda akaba ubuzima bwo kuyigomera akayituka akayirwanya akabaho ubuzima bwo kwitukisha akaba ubuzima bwo gukora ibyidashaka nyine bikunda kandi uyu muntu nyine adakomeye kurusha Imana atanasumba n'Imana kimwe nuko wanavuga na satani ubwe akora ibintu bihabanye n'ubushake bw'Imana ariko ntaga asumbye Imana gute ibintu nyine bibaho ariko bavandimwe turi kwibaza icyo kibazo najyana twibuke yuko ibyanditswe byera nanone bihora bitwibutsa buri munsi yuko umuntu adasumbye Imana yuko satani nawe adasumbye Imana ahubwo Imana iri supreme iri hejuru ya byose ndetse bigakomeza binatubwira ngo kubw'ibyo rero kwako Imana ari ifite isumbe hejuru y'ibintu byose mwebwe mudafite isumbe hejuru y'Imana niyo mpamvu hariho urubanza niyo mpamvu muzagara imbere y'Imana mukisobanura mani magambo nubwo Imana ifite isumbe ku bintu byose nuvuga ngo isumbe ryayo nuko buri muntu wese atazayicika nuvuga ngo buri muntu wese azagara imbere y'Imana azagara imbere yayo imubaza ibyo yakoze nubwo muri aka kanya umuntu ashobora kwidegembya suko Imana itagifite isombe kuri we suko Imana ananiye gufata uyu muntu ngo imufate mbiri ntakore ibyo idashaka ahubwo nuko mu isombe ryayo ishima yuko nyine n'umuntu hari urugero rw'ibyo yamwemereye nyine abasha gukora ariko ibyo bintu uko bikoramo bikazagenda urubanza azahabwa ku munsi yagenye n'ubundi kazagenye urubanza azahabwa ku munsi Imana yagenye n'ubundi kandi uwo munsi ntago wawucika umunsi ntago wawukwepa kubera yuko wawushyizeho aragusumbye cyane rero iki kintu rero kirakomeye nuvuga ngo kuba hari urubanza ibyo ngibyo nibyongera kutwibutsa yuko uko wakigira kose aho umuntu yakikomanga mu gatuza ngo arakomeye gute rwose nk'uko uyu mwami Nebukadinezari yikomye mu gatuza n'ubundi amaherezo ufite isumbe hejuru yawe n'ubundi amaherezo azanesha amaherezo azagutsinda amaherezo azakomeza gutsinda icyiza rero ni uko wagira ubwenge ugahindukirira umwami ugahindukirira iyo kristo ikindi bavandimwe hari n'ibintu Imana ikomeza guprovidinga cyangwa kutwereka muri buno buzima tubayemo bikomeza kutwibutsa yuko ari ifite isumbe hejuru y'ibintu byose nk'urupfu rwose nyamona rwose ni n'umugaragu mwiza ujya utwibutsa yuko ne kuvuga ngo ni mwiza kurundi ni ingaruka y'icyaha ariko ni umugaragu ujya utwibutsa yuko rwose nta muntu ufite isumbe no mukubaho nuvuga ngo ntabwo umuntu ashobora kuba igitangaza ku buryo n'urupfu yarusoma ubutware nuvuga ngo hari ibintu byinshi uri munsi yabyo rero iyo Mana rero yagenye n'umunsi uzavira mu isi ntabwo wabirengaho nuvuga ngo rwose urupfu narwo rwongera kutwibutsa yuko tudafite isumbe ku bintu byose ahubwo rwose turi abagaragu bari hasi cyane turi abantu bari hasi cyane n'ibintu byinshi kuba umuntu ashaka gukora ibintu nyine rukuntu nyavuga ngo umuntu ashaka gukora ibyo ashaka ngo afite isumbe ngo ni igitangaza ngo yakora ibyo ashaka ngo wakora ibyo ushaka ariko se nubwo wakora ibyo ushaka kubera iki udakora ibyo ushaka ngo ntubabare kubera iki udakora ibyo ushaka ngo ntusonze kubera iki udakora ibyo ushaka
ngo ntukene kuko kidakuri ushaka ngo imibabaro nikugereho nundi imibabaro ikugeraho ukarwana no kugira no kugira ngo yikire ariko ubundo ikugeraho nuva ngo nta muntu wabaho ngo yevite rwose urupfu yevite rwose cyangwa se arwanye urupfu burundu ntibizamugereho arwanye rwose kuba yababara ntibizamugereho ushobora kuzajya ureme ushyiraho uburyo runaka wajya ugera mu mibabaro ukabasha kwihumuriza ariko n'ubundi biranga n'ubundi amaherezo ibibazo bikakugeraho kubera yuko ntabwo ufite isombe uri munsi rwose rero na reality cyangwa se iyo tubona muri n'ubuzima nabyo ni ibintu umwami ajya ashaka kutwigishirizamo ajya ashima kutwigishirizamo kugira ngo byongere bitwibutse yuko tudafite isombe ahubwo rwose turi hasi ku buryo uwagira ubwenge ni uguhindukira umwami zaburi ya kabiri igihe bitubwira Zaburi ya kabiri igivuga ngo niki gitumye abanyamahanga bagira imidugararo n'amoko yatekereje iki iby'ubusa abami bo mu isi biteguye kurwana kandi abatware bagira inama Uwiteka n'uyasize bati reka ducagagure ibyo batubohesheje tujugunye kure ingoyi batubohesheje ihora yicaye mu ijuru izabaseka umwami Imana izabakoba maze izababwirana umujinya ibatinyishije uburakari bwayo bwinshi iti Ninjye wimikiye umwami wanjye kuri Siyoni umusozi wanjye wera. Ndavuga rya tegeko Uwiteka yarambwiye ati uri umwana wanjye umunsi ndakubyaye. Saba nzaguha amahanga b'umwandu wawe nabo kumera y'isi ngo ubatware. Uzabavunaguza inkoni y'icyuma uzamenagura ibibumbano. Noneho mwabami mwe mugira ubwenge. Nagira mwumva ahantu. Noneho mwabami mwe mugira ubwenge. Mwabacamanza mwe zabo mu isi mwemere kwiga. Mukorere Uwiteka mutinya munezere muhindi mushyitsi. Musoma urya mwana kugira ngo atarakara. Mukarimbukira mu nzira kuko umujinya we ukongezwa vuba ahirwa abamuhungiraho bose kandi mu bwenge burimo hano nuko tumaze kumva intakamere y'Imana yuko ari ifite isumbe hejuru y'ibintu byose kugira ubwenge no kuyihindukirira no kuyiramya no kuyisanga no kujya kwihindukirira tukajya kwiringira binyuze mu buryo yatwishuriye muri Yesu Kristo bavuga ngo Imana yatwishuriye muri Yesu Kristo yuko ari we wenyine tubasha kunyuraho kugira ngo tugere ku Mana mani magambo umuntu atiringiye Yesu Kristo umuntu atabanje gusobanukirwa ibyo Kristo yakoze ku musaraba ndabyiringire kumenya Imana ntabwo ushobora kuba muri we kwiramya nyakuri ntabwo ushobora kuba muri we Yesu Kristo yakoze iki yapfuye ku musaraba urupfu rwo mu cyimbo cyawe yapfuye mu cyimbo cyawe yikorera ibyaha byawe byose Imana data iramuhana Kristo Imana muntu yemera kwakira ibyaha byawe arabihanirwa byose kugira ngo niwizera ibyaha byawe byose ibyaka kanya n'ibyanone n'ibyazaza byose bikurwaho ariko nanone ngo niwizera ngo uhabwe ubugingo bushya uhabwe ubuzima bushya ubwo bugingo bushya rero n'ubugingo bwo gutungana n'ubugingo burimo gutungana ntabwo ari ubugingo buri mu bata bw'icyano ubugingo bwo gutungana ngo uhabwe ubwo bugingo bushya kandi ngo bugingo bushya ngo ubuhabwa rimwe gusa ngo byiteka ryose mani magambo n'ubugingo budapfa n'ubugingo butamburwa n'ubugingo buhoraho n'ubugingo gumana iteka ku buryo rwose wapfa uyu munsi cyangwa utapfa uyu munsi cyangwa Yesu Kristo yazazira cyangwa ukomeje kuba ari ku gihe cyose uzapfira n'ubundi wapfuga sanga uyu mwami kubera yuko ikiguhesha kungwa n'uyu mwami ikiguhesha ku imbere yiwe icyaguhesha kuzabana nayo nuko gusa Kristo yakishyuye cyose yagitanze cyose yakikuboneye cyose icyo usabwa rero ni ukwizera ukuri rero namwe mwize niki iyi ntakamere y'Imana itwigisha irongera kutwigisha nanone yuko iyi Imana yacu iyobora isumbye ibintu byose nabangu nayo ibigenga mani magambo nta kintu na kimwe kiri hano mu isi kiri kubaho ku bw'amahirwe ari ukuntu tuvuga ngo usanga umuntu aravuze ngo yewe ngo ku bw'amahirwe ngo byagenze cyangwa ngo Imana ngo ningira amahirwe biragenda gutya nta kintu na kimwe cy'amahirwe kiri hano mu isi ahubwo ibintu byose ni Imana ibikora nuvuga ngo ni Imana ibikora ahubwo wajya uvuga ngo umwami nabishima biraza kugenda neza gutya ako ntuvuge ngo ni iby'amahirwe cyangwa se ntuwizere ko ari ibintu by'amahirwe kuko tuvuze ngo ni iby'amahirwe tuba tuvuze ko ari ibintu biba gutyo nta wundi muntu bigavaninga cyangwa nta wundi muntu bigenga ariko bavandimwe niba Imana ni supreme cyangwa se ifite isumbe ry'ibintu hejuru y'ibintu byose bivuze yuko buri kintu cyose kibaho mu isi n'ikizatubaho n'ikitubaho muri no buzima byose n'ubundi biri munsi yo kugengwa n'Imana biri munsi y'isi yisumbe ry'Imana Imana irabisumbye byose nta kintu na kimwe gikwiye kugukomerera mu mutwe wawe ku buryo ugeraho wumva yuko gishobora kuba hari uburyo gishobora gusumba Imana cyangwa cyagora Imana nuvuga ngo byose biri munsi yisumbe y'Imana nuvuga ngo byose Imana isumbye byose ibasha kubigenga byose
ibyo bintu rero bikakomeza kuduha ukuri ko kwiringira ndetse kunadukomeza no gukomeza kwiringira uyu mwami wacu ukomeye rwose usumbye abami bo mu isi usumbye ubutware bwo mu isi usumbye ubukaka n'ubushobozi bw'inyamaswa zo mu isi usumbye buri kintu cyose Imana iratangaje murakoze bavandimwe.